Naciye ku barimu benshi aha ngaha muri iki kigo, Yego. ngenda mbabaza ngo: "Ese ubundi iyo mugiye kwiga ni bande bafasha guhera ku itangiriro?" Abenshi bambwira umwana bita Maître Cissé. We Maître Cissé umuzi iki? Maître Cissé ni umuntu nzi ko yigisha neza, kandi abanyeshuri be bose bagira démarrage. N'utahageze uba ubona yagerageje kandi yagize na circulation. Wenda ariko ubw'amahirwe make, ariko abanyeshuri be benshi barahagera. Barahagera. Yabama benshi bose barahagera rwose, kandi bakabona permis bakazicyura. Ubwo ndumva nawe, none se ko bambwiye kwigisha amategeko y'umuhanda, ubwo ngubwo n'imodoka nayo arayigisha byose? Byose arabyigisha, kuko nasanze ari ubumenyi yavuga, niba ari ibyo yavukanye sinzi, ariko ibintu byose arabyigisha. Nasanze ari umuhanga cyane mu bintu byose. Imodoka yigiyemo niyo ashobora no kuyakoreraho? Yego, niyo agomba gukoreraho. Ngo ndashaka kugira ngo mbwire, ese ubuhanga bwawe mu banyeshuri, mu barimu bose bigisha aha ngaha, butandukanye n'ubw'abandi? Mbwira spécialiste yawe ufitemo aha ngaha numva iyo ari. Mbere na mbere ni ukubanza kureba umunyeshuri afata ate mu buzima busanzwe, cyangwa se kwiga kwe bihera he kugira ngo afate isomo uri kumuha, kugira ngo umenye aho urihera umufasha. Yes, njye ndacyari yakavukiye Nyamirambo, producer Mike Mob. Ndaguha ikaze kuri The Change Service TV. Kanda like na subscribe mbere ko tutangira kwiga ibi bintu ngiye kukubwira. Aha ngaha mpuye n'umwarimu kuri site ya Nyarugenge wigisha imodoka neza kandi w'umuhanga. Ndashaka kugira mubaze, bakwita nde muvandi? Amazina nitwa Nkundimana Vitali. Vitali. Yego, nkorera ku Vita modoka. Zamurijwe. Nitwa Nkundimana Vitali, nkorera ku modoka bita Professor. Professor. Yes. Imodoka yita Professor. Yego. Nkorana n'undi bita Manzi. Manzi. Dukorera hano muri site ya Nyarugenge, tuzwiho kwigisha démarrage kandi neza, abanyeshuri bakabona permis kandi bitabagoye. Bitabagoye. Yego. Ese imodoka yawe itandukanye n'izindi ko mbona turari dutonya, iyi ngiyi nkabona ari nini? Iyi ni jeep nini, ni Land Cruiser. Mbere na mbere bayikoreraho finale iyo ugeze ku kizamini cya nyuma. Niho hantu ikizamini cya nyuma gikorerwa kuri démarrage. Umunyeshuri ushoje ibizamini byose bine asoreza hano. Kuri démarrage. Kuri démarrage, yego. Imodoka yigiyemo niyo ashobora no kuyakoreraho? Yego, niyo agomba gukoreraho. Ngo ndashaka kugira ngo mbwire, ese ubuhanga bwawe mu banyeshuri, mu barimu bose bigisha aha ngaha butandukanye n'ubw'abandi? Mbwira spécialiste yawe ufitemo aha ngaha numva iyo ari. Mbere na mbere ni ukubanza kureba umunyeshuri afata ate mu buzima busanzwe, cyangwa se kwiga kwe bihera he kugira ngo afate isomo uri kumuha, kugira ngo umenye aho urihera umufasha. Rero iyo tugiye gufasha umuntu, urabanza ukamenya caractère yiwe n'uburyo abanguka mu gufata ibintu, kugira ngo uhereho umufasha kandi agakora bikoroha, kugira ngo abone permis bimworoheye cyane. Ndashaka kugira ngo ubaze, ni nk'iminsi ingaha ngaha umuntu yaza kwiga kugira ngo abone uru ruhushya, cyangwa se abonye iyi si catégorie nayo ubu ngubu usanga? Yego, ni B. Ni nk'iminsi ingahe byamusaba? Byibura iminsi nk'itanu kuzamura. Iminsi 5 kuzamura. Yego, byibura niho ubimenye démarrage ugeraho hano, nizeye ko gukora kwawe byanga bikunda permis ugomba kuyicyura. Ugomba kwicyura. Yego. Umaze gucinisha nk'abanyeshuri bangana iki buriya? Ni benshi, ni benshi muri iyi site ya Nyarugenge. Ni benshi cyane, ntabwo nababara, ni benshi bahaca kandi bagakora bigakunda. Ngiye kukubaza ikibazo cy'amatsiko. Naciye ku barimu benshi aha ngaha muri iki kigo, ngenda mbabaza ngo: "Ese ubundi iyo mugiye kwiga ni bande bafasha guhera ku itangiriro?" Abenshi bambwira umwana bita Maître Cissé. We Maître Cissé umuzi iki? Maître Cissé ni umuntu nzi ko yigisha neza, kandi abanyeshuri be bose bagira démarrage. N'utahageze uba ubona yagerageje kandi yagize na circulation. Wenda ariko ubw'amahirwe make, ariko abanyeshuri be benshi barahagera. Barahagera. Yabama benshi bose barahagera rwose, kandi bakabona permis bakazicyura. Ubwo ndumva nawe, none se ko bambwiye kwigisha amategeko y'umuhanda, ubwo ngubwo n'imodoka nayo arayigisha byose? Byose arabyigisha, kuko nasanze ari ubumenyi yavuga, niba ari ibyo yavukanye sinzi, ariko ibintu byose arabyigisha. Nasanze ari umuhanga cyane mu bintu byose. Kuko yaba amategeko y'umuhanda, imodoka, hose mba mbona yisangamo muri ibyo bintu byose. Byombi. Byisangamo. Yego. Ndashaka kugira ngo rero nongere nkubaze ikibazo cya nyuma. Yego. Wenda niba biba ngombwa kugira ngo urumva nawe unanyereke ukuntu imodoka yawe wenda unabyigisha, njyemo nanjye unyereke ku bintu, ariko wayemereza nk'ubu ngubu nanjye? Nta kibazo rwose, ni karibu. Reka mbanze nkubaze ikibazo rero. Yego. Ndashaka kugira ngo ubanze ubwire abantu amafaranga, kubera ko amafaranga ni ikintu cyabuze muri iki gihugu. None iyo yatanzwe akora ikizamu karate biba bibabaje. Amafaranga umuntu atanga ni angahe? Y'ikizami? Oya, ugiye nyine kuza kwiga démarrage. Kwiga démarrage ku munsi aba ari 5000. Ni 5000. Yego, ariko ushobora no kwishyurira rimwe nk'iminsi, wenda tukavugana tukaba twakorohereza wenda bitewe n'uko ubishaka. Bikaba byacamo gake gake. Cyane, kandi ukiga ibintu, isomo ukarifata kabisa, ku buryo uzaza ku kizami umupolisi mwahagararana hano ntugire ubwoba bitewe n'ibyo tuba twaraguhaye. Yego, urabibona yuko ahangaha uramutse uze kwigira ahangaha hari abarimu beza bagufasha kwiga icyo bita démarrage. Uyu nguyu nawe ni umwe muri abo ngabo. Ndashaka kugira ngo nkubwire ngo niba ushaka kugira ngo wige démarrage, ngwino ahangaha kuri site ya Nyarugenge, urahasanga abarimu beza kandi baruze kugufasha. Ndashaka kugira rero nkubaze aka kabazo kandi. Yego. Iyo umunyeshuri ubona yuko atari kuri standard yo kuba yakora ikizami gatsinde, wamwemerera ko ajya mu kizami akajya gukora nk'umwarimu we? Ya, benshi tubabwiza ukuri, kuko hari igihe aza yaratinze, ugasanga arumva ko yakwiga iminsi 2 cyangwa 1 akajya mu kizami, ariko ntabwo byakunda kuko aba agifite byinshi byo kumenya. Urumva ahubwo ibyize yaje hakiri kare agatangira nko kwiga iyo minsi navuze, biba byiza, turanamufasha cyane kandi bigakunda cyane. Yego. Ndashaka kugira ngo rero ubwire abantu, urumva, batakuzi, bashaka no kujya babe bagusura. Iyi ni channel izenguruka igihugu cyose, mu ntara zose, u Rwanda rwose. Abantu bashaka kuba bakumenya, utange nimero zawe, niba ufite na account zawe z'imbuga nkoranyambaga bagusangaho, uzitanga ahangaha kugira ngo uwo mugisha n'abandi bagize n'abandi bazawugere runaka, kubera ko n'ubundi ndabona uri isoko y'ubumenyi bavomaho. Mbere na mbere nimero yanjye ni 078. Nimero ya telefone ni 078 94 56 192. Iyo nimero rwose uyihamagaye turagufasha kandi bikagenda neza. Amazina ni? Amazina ni Nkundimana Vital. Nkundimana Vital. Yego. Ahangaha ndabona rwose nanjye ubu ngubu ntabwo ndi uvanga utampaye umunyenga kugira nanjye rwose kabisa. Kuri démarrage turagufasha kandi nawe ni rimwe ryonyine gukora. Urakoze cyane, Imana nanjye izamvare imfura y'agategori. Yes, ngenda cyari yakabuke Nyamirambo, producer Mike Mob. Iyi ni thechangeservice.com. Niba ushaka kugira ngo uze kwiga baguheze ubumenyi wagendana ubuzima bwawe bwose, kanda like na subscribe, wibuke no commentinga muri comment. Nakagaruka, urakoze cyane.